Sergi. Ibyo bigati by'abandi n'ibicapati by'abandi byo bari kukududira aho ngaho muri Tanzania nyamuneka wabiretse ukinywera ko ari cyo cyawe. Wari ibigati cyane. Urashonje se. Urabona ryo mugati. Nanda amandaz. Ibi naje ariko byo. Ayela ari kene ryo amandazi. Ano bashoma twa moyo ku mazi. Ubu ucumbitse muri karitsiye? Ndaritwa Manzesa. Manzesa ni karitsiye ya nta kigenda cyane. Ni nk'imageragere. Ntabwo ari imageragere mu gihugu hagati bikomeye cyane. Ni ahantu h'amahoteli. Manzesa niho yanga yabaga kera cyagiye baba ngo iba ku muhanda yabaga mu dukaritsiye twa nta kigenda. Indege byageze aho iraka ngo yari moteri wagendaga ikazima menya byatsinze yajyaga guhaguruka ikanga warayiharaniye rwose urahirimbana nuko wibuke n'abandi bagufashije utaba nka jangwani washimiye uyu reka manze mwanyamushima ni ku bufatanye bw'isi bonande nta wundi mufatanye bikorwa ushinzwe ubuyobozi bwacu jado uyu matiritsiye rwose duhora tubashima ariko hari undi mufatanye bikorwa udashaka kuvuga ubwo ejo bundi aperi n'isezerera zamikaga ikayiro uzaba undindagiraho ngo indege yanjye uzaba undindagiraho ibirahari tuzafatanya. Aha hanyuma mutangazagi rero ugezeyo wenda bindi uzabiduha ugeze aha banza utwibwiriye ku mukino ku munsi w'ejo twari twarimo tuvuga fagiteri ariko tubivuga nk'abantu dukurikira ibinyamakuru azamu aho ngaho mbere y'uko umukino uba abantu ni mace yavugwaga abafana bazamu baragaragaraga ugereranyije abafana bazamu n'abaperi byari bimeze gute ubwo turi mbere y'uko umukino utangira ku munsi w'ejo mbere y'uko umukino utangira abakunzi ba aperi bageze hano hakiri kare ko bageze ku wa gatanu abandi bari muri bisi hagati y'abafana bagera kuri 50 harimo n'abagiye mu ndege akaba kuri mace ya yanga kugira ngo amafoto agiye abona faustina agiye acaracara yagaragara ko bari bagiye kureba bose mace ya yanga bameze nk'abashyikiriye yanga naguhize bashyikira vitale n'umuturanyi bakaba rero abafana ba yanga bari bari kubaho bati ntayo kipe cyo kujya gukina kuko uramuhana zimwe mubare w'igirusha kereka niza n'abanyaruganda abakunzi b'uruganda atabo ngabo ni abantu ahubwo dukeneye kuzaza ejo kuba bashyigikira tukareba ko mwatsinde ikipe mukayivanamo kuko niteza akajagari mu mujyi ubu rero niko abafana ba yanga babwiraga abafana ba aperi ufite ubwoko bwende ku wa gatandatu bakinaga na vitaro yanga ikindi cyagaragaragamo ni uko wenda ku mukino nyirizina aperi yakoze akarasisi abo bafana ba aperi bari mu mabisi banyura mu mujyi kujya berekane nabo ko hari mace ihari aho banyuraga bose bavuga ati mugende mutsinde iyo kipe mujye utsinde nicyo kintu cyagaragaragaga ariko ikigaragara cyo azamu nta bafana benshi ngira muno mujyi n'abahari ni abana abantu bameze nk'abakina muri juniyoro cyangwa batuye muri akaritsiye cy'amazi bashaka kureba umupira nk'abakinnyi mpuzamahanga abandi rero nta kintu bagiye bisetsa abantu bavuga ati ntabwo uruganda ni abakozi nyine benshi uruganda rufite abakozi benshi iyo rufashemo bimera nk'aho abandi bigeze ku nzoto ya kipe ya miropurati izamuka witwa niyo nka zana ba bantu bahinga ibyayi mu mirima yo bakaza gufana miropurati finali yo kujya bazamuka mu cyiciro cya mbere. Hanyuma rero ugiye kuduha raporo y'umukino ariko natwe twarakurebye harumbwiye ati mutangazagiye yibuke ko kuri televiziyo wari uriho ataba nk'aba bandi bavuga bati ikipe yaribwe byagenze gutya witonde usesengure utagendeye ku by'umufatanyabikorwa
Faustini arabizi n'ejo mutari wabagezeho nako roba wakabya wakabye bidahari ariko abantu bara gushinja kutigeza uvuga igitego cyazamu ngo waravuze uti ati imperati nziza Tunajua kwa angora umbali wa saa konyo juu zakari jira ugeko na zibu takaibi jitebe Na wuzi kukonjira Ya wini jia kukonjira mbogo Kule kiwaza ukure Tadua Muhammadi Meshi Sawa Mutangazaji Uwe batuke mchino mnirizi na ule uje kuli hapiri kutubo kende kwa tuwa kata kuru kazi kwa mchigatu gati hapiri kwa kora imi nduka ni chuchari kito zi kumekoza wayo kule watini wa chapu kwa watini wa mazimisi wa gara gara na gara gara kuna hawa shumuzi wa fitembo kwa wahi mwa umuchino wa hapiri kutubo kende alisa wangu wanubo kwa msura aweshi na mifu za kako abatini wa chapu batangira mwatirero mtoza yaje kutagiza mwiswa diwe asanzwe abanzamo nuka yaje kugira imi nduka yisha tu na majusi unataka yaje kusimbura mbaoma uitwa lamti nijira mchivu uitwa ramazani arasoka mwajie lamini ba yaje kujira mchivu ga uitwa jiribe inawe arasoka mwani rena arasangu walimo mreapiri asangu walimo mwenye zampu wa vya nizira yu mwizam akaza jini jiro jiribe akaza kubusangwe kuni inga tatumino kuhoda na kapten na adwe fansari enu sulitena kema agati dauda ugo wafata nyaganine na alugane kasha mbosko yewe uwe na alamti nime na kugenga kuwande rumwe uitwa mzungu ya mchivuga ndete na alamini ba unataka nime lewa ima medusi mgucha ape ya liya gariske kuhijo haibu ime ndu kwa zari zabaye ya mfote nije chibi chose awa nwesha wata akurewa kuko ape ya libinduka ije ukora ulo bakweli ya zikose ugo naonga haba fanabiko mangaga mgatuza avu gabati mhubona no no umutoza mkumbi amaze gusura urutonde bose abantu bavuga ati iyi niyo type ubonse ko wenda bavuga ati iyo na muzungu ataza kumushyiramo tukabona Odibo urumva ariko noneho urabona ko hari ibyo yumvise kandi batisubira ariko na Odibo yaje kujyamo nyine ni na Odibo yaje kujyamo wenda nyine tubaza kubigarukaho urumva ariko ku makuru ufite mbere yuko muce mu ijambo hari ibyemezo bye cyangwa harimo tushe y'ubuyobozi aya urebye uyu mutoza n'umutoza yagiye na ubwo n'abayobozi arabacanga urumva uko mu myitozo yakoresheje akenshi wabonaga ko ahubwo yazanyemo mbaho witwa umukaseri y'umuyu w'umugande Tadeo Luanga niwe benshi babonaga imyitozo ye na Suwani bakamubonamo bakabonamo Lamptey ariko Lamine Yamba nawe wabonaga mu myitozo na Suwani na Madusi nawe wabonaga urumva rero yakwera afite jisha giye isha ahubwo asanga Odibo niwe urimo kugaragaza imyitozo ye ni wa ngo rero ubuyobozi uba niyo bwabonaga imyitozo ukabona ibyo arimo gutegura babona ko arimo elemanye zimwe na zimwe arimo kujyana nabo bari kujya kumubwira ngo uramukira mucya ku inama bari barakoranye yabwira ko rwose nawe agiye kureba uko yahinduye ikipe urumva rero ntabwo bari kumwinjira mu kazi ngo bajye kugira ibyinshi bamubwira bindi kandi mu myitozo bose babaga bari babona ikipe ameze nk'ategura ubwo rero Faustino nyine ikigerekana uko uyu mukino nyine apeli ufite umupira w'abafana bari bamaze kubona liste nk'uko bavuga ko imitima bayo yiterekana mu gitereko ndetse ubona ko bavuga ati yazamu tugiye gukina ndetse mutoza agiye guha yazanye abatekinisiye ni ugukina umukino ufunguye nko kwataka izamu ndetse n'umukinnyi nka Mamadusi wabonye ko pressing ye itandukanye niyo Mbaoma yaba afite yewe no kuba afite tekinisiye mu mupira afite ku maguru bitandukanye niyo Mbaoma yaba afite maguru kuko we ukibona ko umupira akina bila wundi wa pasi ya nima ya hindi ya maa kishwa mwita akori ki finisho nga ziza hali wafangu mpira kufute maguru hazi kumuchinisha habani changwa se kumumano kwa ya jamri duwe ni mpuri mchini ere uwenako mbamata ni mchini jamu nizo duwe ni mjie mundi mjie zuwe nga majusi uwenako nizo wafa vizi vite nunga chini mtu aliku uwenako uge njegu mpira kufute chane ukazarelo na mini ba umazi nisa mamesha kwa chingotini mwengu mwengu kwa rata agaragara para poro ya bandi bale mchimuwa wa hafiri wa shahiri ya kilizana mchimuwa mba zemo ya simba anao wala mga tirele na tirele koko la mini ba ujua kuwa ya jirigeza kuna mchino katirele ukaza kuchina koko inu mbiru za ape nuko awachiriwa zamba ya katuwarewe ye wende chisi kwa kuzi wa wawe ya tibia kwa nati ngeru kabachini tuwa maza kumenyeni watu kwa aramuze uka batini wazima chango tuwa aramuze batini wazima nimi njishi ya mbili mbili mchino tujane mmuchino mu mukino rero ku ruhande rw'ikipe ya zamu kugira ngo cumi n'umwe bawe ejo wagiye ubagarukaho cyane ntabwo tubatindaho kuva ku muzamu Mustafa kugera imbere kuri Blanco
Aperi wana ko minota nibi ya mbele azamu ya meze ngaho iwatanzo mchino aliko aperi nari upo ya kwenye za nima na batini wa tekenisye wana ko yeje mchino kuma upea kui upea waluwa wena madusi aweleza lamini ba yere mina waluwa bihi aranji shabu na pasi nziza ya kumba kwenye wana jitomu cha aperi chakari ya hae la mti ya mchashosu mpira Mustafa mpira ukulamo ushinamuli koroneri wa mpira ukume chani yao yeje kumulijo nibwo buryo bwa mbere gukomeye aperi ifite umukwe muri wone nabwo buryo bwari bubonye muri uwo mukino ndetse bwanashoreye umukino cyane mu gice cya mbere hafi yose kuwurangiza kuko urebye mu gice cya mbere nta kintu gikomeye ikipe ya azamu yakinaga ahubwo ubonaga ko ari ubwo buryo bwa aperi bwari bubonetsemo yewe n'ubundi buryo witwa Majusi nawe yaje gutera mu nyezamu nawe ukuramo ibindi byari byo guhanahana uyu musore witwa Lamini ba ukabona tekinisiye ari umutekinisiye mwiza umukinnyi wubaka umupira ushobora kumuheraho wenda akazamo nyine akantu ko kuba ikipe iri mu ngo burya nayo hari avantage zigenda zigira ko nk'ikarita yawe uri muhondo ubona ko ari ikarita yose kandi ariko ari ikosa niyo rya mbere mu gihe umusifuzi nabonye amakarita mutangaza yari yatangaga cyane sino ku ruhande rwa peri warabibonye ko mpamya ko na haraho uyu Jibril Sila yateze ruboneka mbona bidakomeye nabwo ahita atanga ikarita iyo kimuvana mu kiboko kugira ngo atangire agire tansi yo kutiyangaza cyane kandi yari ikarita ya kare mugere wo mukino ubona ngo wakiye ku mupira wa aperi ko bari bose yafataga bari igenge arasi kuri urange rwa zamu ubwo ni wanakwibagirwa ikarita ya Yunusu nayo navugaga ni ya nta kigenda Yunusu ni ikarita yamaze mikino kugira ngo imaze kuba itatu ikurikiranya iyo karita y'ubuntu neza kuri yabona n'umutoza nawe agomba kumwigisha amayeri urebuka kuri Simba yarayibonye yafashe mu kubara kuriya amusanze mu gihe bari hafi hagati ya santire ejo Blanco nawe yamusanze iyo ngiyo aza nawe yategereje umukino yendaga mu kota fonte araritura kuri mati ya nuzo nyabona burebuka ya umupira ahezeje kuri reja yose ayo mupira ananiwe guha yakira hanze baramupapura ahita kuri uyu muntu ni amakarita nyine ubona ko amaze gukurikirana kuri uno swafa ariko nyine mu mukino igice cya mbere kirangira gutyo kirangira gutyo ntabwo azamu abonye uburyo bwinshi yabonaga umupira barawupotezaga neza abakinnyi ba aperi ukarenga ku buryo n'amakoroneri mu gice cya mbere ntabwo aperi wasanga biringaniye na azamu ku makoroneri bagiye babona ntabwo byari ukurushwa cyane bigaragara mu gice cya kabiri rero umutoza wa aperi ufite umukrede bumvaga ko hari icyesha agiye guhindura gikomeye wenda wakiye ko muzungu yari ataragaragara abenshi bumvaga ko agiye kuzana Odibo ku ruhande rwa muzungu cyakoraga yanakoreshaga imyitozo nk'umukinnyi abona uzakina mace nk'umukinnyi uzakina muri mace babanjemo ariko abenshi bagiye gutungura babona azanye Ramazani umaze imyaka hafi mirongo itatu bari ku mwanya kuri Ramazani arwende n'ibiri kuko batiriye furasaza hakaza uyu nguyu mu mugenzi we yaza ntabwo Ramazani agikina kuri uwo mwanya usanga akina nk'uyu nawe mwataka ni muri cumi ubwo rero guhita umushyira ku ruhande byanahise bimuviramo ako kanya guhita akora ikosa ryavuyemo kuvura ku murongo nyabona karita jone yahise akura umuntu direkite bari bagiye kuba bazamukana rwari guporoteje umupira ngo urenge ahubwo ahita akuramo umuntu ikosa risa na ryandi kuri Manchester kuko yibuka umupira afashemo Ogiera yamucikaga biyanga nyine nawe iryo kosa ariko ubwo abenshi aho niho bavugaga ati yagomba kuzana Odibo aperi amaze kuhera kubona ko umutoza ataratsinze igitego yabaye nk'ikigero no ofa defansive cyane kubashyiramo ikitwa kuba badepanda bakaba bavuguta ku busa ibyo iyo bikina kose bituma udakina umupira nyine ngo ube ukina umupira wari ufite ahubwo bituma uzaguma ngo bibe ubusa ku busa aperi icyo kipe ikajya gukina witwa Kamiko atangira kuba agiwanya umupira nubwo mu gice cya mbere nawe yabonye ikata muhondo ariko yari afite puresha ko Kamiko yiyangashaga cyane yasabaga ko umukinnyi agomba gushaka umukinnyi umukoreraho amakuru gushakiraho amakosa kugira ngo nawe yaba yagabanya igitutu cya mbere sibe yari afite bakagira uriya mudafunze ko hatari hitwa adolphe w'umukateri w'umudasigwa mudasigwa wavugaga nasigwa reka cyane gufasha abadepanseri ukabona ko bakinaga banyuma bahereye umunyezamu wabo agahita mu buryo mudasigwa mudasigwa akaba azi ko yanike bangara cyangwa fontes bameze neza cyangwa se akabeza kamiko nawe ameze nk'aho ari mu guseriva cyane imipira ndetse se utoto we wabona ko yari yabuze
niyo mukino nta kintu kishye yakoze rero atek tubo kene muri ngo kudefanda kwayo niwe watangiye kubona ko ikipe yazamye abanye ku ikipe noneho yatangiye gufunga ikipe irafungura nayo none ikanjye kugira ngo ikadushakire amakosa amakorona yawe niwe watangiye gucicikara uruhande rwa UPS Frank yabonaga ko arimo kumya arombona amakona nawo amapira y'imiterekano myinshi batangiye kugenda bayibona ariko ntabwo bari byaza gusaba ko bayiteraga hejuru amakorona yaraboneka bigera rero umupira nyine waje kubona yari akazi keza witwa we nakubwiye wavugaga Chibure Sila pase ahaye uyu musore Fetoto mumayeri ye mumayeri wo profita ku rode kubera umuvuduko yari afite Fetoto yamushatse ikosa kuko ari mubonaho penalty utavuga ijana ku ijana sibyo umusifu udashobora kuba amarangamutima ye yayitanga cyangwa ayitange kubashobora ko Kurebe abaraga mishe kuza aje gukubita maguru. Ariko se wemera ko yamukozeho? Hari makano gato ariko fa itoto nuko yabaye munyabwiye. Eh none se sicyaba yatumwe. Ni contact no cyane ariko akamya kabomba gwitsago. Fa itoto yabaye munyabwiye kurebe nyine nje yabura fa itoto no rwugwa. Yagomba kumusaza ngo yasaba igitatu mamunga ariko yamusatire nyine fa itoto aba yabonye penalite yabo ni penalite nyine bagiye ubona n'ibinyamakuru abantu benshi bagiye bavuga ati atera yarega iyo simbizi ko muri apel y'imikirigo kuko mu bantu benshi twagiye bavuga bo bavuga ati nyine ubu ni raporo ya komiseri uzaba anya ibyo azakora ntabwo twajya avuga ngo ni muri kafu ni yakuraho insinga ngo yaza ahantu hundi umusifuzi kandi ishusho ni mpuzamahanga riba ryagenze ubwo rero yafunze icyo gitego cya penalite Blanco ayinjiza neza ayinjiza neza Blanco apel abanshi yahise ikora impinduka kuva defensive mu yabonaga ko byanze ubwo babonye igitego ahita none amera nkaho azanye amplasuma twabonaga ko arizo zigenda kuba zayinga umukino umutoza apel yahise azanamo Odibo azanamo natse na mbao ba Victor umwago ya tatu ubwo Ramazani nanone abamujyanye none kuri winga yindi ko Ramazani yahise asohoka maze gusohoka ndetse na Madusi bari basohoka uwitwa Lamine Ba ava kuri winga ahubwo bari bujya gukina inyuma y'umwataka abenshi abo bavuga ati APR igiye gushaka igitego kuko ntabwo byayifuzaga ko azamu nayo bonaga ishuri ati reka dushake igitego ndetse n'abari guca amazi n'abakozi babo nakubwiraga bageze aho bamera nk'aho babarekura ubuntu n'abantu bose bari aho bamera nk'aho barekura ubuntu batajya gupusinga azamu bibwiye ati ntakiri mu gukina igitego wabonye si igitego cyabonye cy'umusifuzi urumva bahita kubona bose abakinnyi baba na benshi azamu nayo yashyushye bari bahaguruka niyo ngo ati dushake icya kabiri aho rero niho umutoza wa APR nyine muri ya sisiteme yo gukunda kudefanda APR yamaze kubona ko ishobora kuba yabona igitego kuko hari umupira Lamine Ba yaje gukora pasi nziza ariko bituma umunyezamu wa zamu yari yasohoye umupira mwiza kuko Mbaoba yari ameze nk'aho yakoze APR nziza ariko umunyezamu aramutanga aba arawufashe aho rero bavuga ati APR igiye gukina mu gihe rero Ramazani yari agiye kuri iyo kuware yo gufasha kurode Ramazani yabaye nk'uza avena nk'usubije nyuma nabo batabona ko urwo ruhande rwatangiye gupfana none Jibure Sila uwitwa kapiteni wawe Rusajo natanya nawe kujya kuwushyira igitutu cyane kuko babonaga ko rwa Gilbert uriho Odibo ntabwo rwagendeshaga batangiye guca igitutu mu gihe azamu nawe yitaga ikora impinduka ikazanamo Idi Nondo nawe ku ruhande rwe na Pascal bageze nabo batangiye gushaka gukoresha cyane uruhande rwabo nawe w'ibumoso kugira ngo baruprofite banabonye space nyinshi maze umutoza wa APR nawo baba yaje kuzana barafinda wihuta ku ruhande rundi niho ubwo Ramazani wenda Lamine Ba ujya kuvamo ahubwo kuko na Nemukaseri buga ruboneka yaje kuvamo azamo Tadeo Luanga waje tubona na Hazara mu kibuga ubona ibyo byo gukina atarabimenya abantu nabo bibaza ku mutoza uri murashaka igitego Luanga arahari Suwane nuko ese nuko abakinyi b'imbere bagushiranye nabo Suwane na Luanga abesha bati ko bashaka igitego Ni kujya gushakamo igitego gutya. Urumva? Ya bucya ngo yabonaga naho cyava nyine. Eh hari igihe ugishaka n'ubuti cyane. Urumva we sisteme ye. Yatsindwa n'iki? Ntabwo yaje ngo dufungure, sibyo? Urumva hari abafite abakinnyi hanze nakubwira ngo aratora Ramazani. Ya Ramazani yaragomba kuba yashyira inyuma mwataka, jibe akaba yakwinjira. Iyo kipe igakomeza ikaba muri ofansi, ko gutsinda iki gushaka icyo gitego kandi byashoboka ko espace ene nayo yari ifite itangaza mu kuri ko nayo yari kugeje kuri pressure yo gushaka icya kabiri yaje rero kwa byingumira ku murari nyine abazanye witwa Suwane ndetse na Tade Ruwanga hagati bwabo no kumvikana mu kibuga n'indi ugiye gukina hanga n'indi wagarara hanga bya kibazo mu gihe witwa Dawuda wambura imipira wakoze akazi keza yahise azamuka aje gukina inamba wuma
ndo mukinyama ko yabafashe bauma odibo ntambira ngiye kubona ikomeye atendera n'isi defensive mana no ijana ku ijana yuzi yego kuko iminota hafi 10 ya nyuma atari ikinyi rwose iri mu kudefanda akumiraga icyaha cy'ahugihorere bakumiraga icyaha n'igitego cyakabiri kitaza uyo byakuyamo ko uswane nawe abone ikarita nabandi bakibaka yagiye nabo na makarita buryo babone makarita 5 n'ihondo ubwo rero birangira igitego kimwe kwenda undi mupira wa nyuma waje kuboneka ni wowe jibo yaranshije aho aramazaza amazani abantu bose bavuga ati yaze guhita atuza akawukaruma gatuza ahubwo ahita gutera direct mugenda wumara atarakora peri neza nawe uminuka imbere y'izamu wari umupira mwiza apera wumva kuba yashakamo igitego cya kabiri ibindi nyine ni azamu wabonaga ko kugera muri bade vase ya peri byamenewemo hagati ya nusu na kirema byari bikomeye kirema wakinye dufate koko nziza cyane yewe nayo nusu nubwo ariyo jone yari yabibonye benshi bafite ubwoba kashobora kubona n'iya kabiri ntabwo byamukundiye umupira waje kurangira nyine ari uko nguko maze umukino muri rusange urangira gutyo ari kimwe ku busa mutangazaji abantu uko bavuga batari ku mutoza ashobora kuba yerekanye ko afite ukuri kuri aba bakinnyi ahanini bavuye hanze baramte bakavuga bati n'ubundi Lamine Bar yamubonye makana aramukinisha kuri Simba tabangaba ntacyo berekanye ku munsi w'ejo barimo Lamine Bar kimwe na Odibo Foste ntabwo wenda uvuga Lamine Bar ejo gukina na wirekanye we kre urumva n'ubundi we umutoza asanzwe amwemera aha Mamadou Siwese umukino ejo yarawerekanye nawe ku mukino wasabwaga nawe rwose yagaragaje urwego rwe yatangaza abantu ko impamvu batamusibanzaga mu kibuga Laptiwe ni umukinnyi mudasanzwe yambura baro akina baro n'ubundi zo gutanga pasi zo gukina neza ku buryo ejo muri mita ya mbere byari byiza ahubwo umutoza mita ya kabiri atangiye kubashyiramo sisiteme yo kubabuza n'ubundi kugenda yo kudefanda ikindi ejo ahantu cyapfiriye cyane mu mikino ye yasanzwe afite ariko Ramte ntacyo yeretse abantu mutangaza kudakina kwa Ramte niwe yashaka ko ajya gukora pressing Ramte ntabwo ari umukinnyi ukora pressing Ramte ni umukinnyi uhabwa baro nubwo ejo umutoza ikintu yishe cyane aperi ufite ubobebe ni uko yafashe umuntu witwa Faye Toto amwirukansa aho ruboneka mu gihe ruboneka ariwe mukinnyi wa aperi ufite ingufu zo gutera zo gukora pressing yatumye ruboneka mu mukino w'ejo atagaragara yewe no Faye Toto wasanga atari umumaritse kuko wasanga Faye Toto arimo guhura cyane n'akazi kuri gahunda kurusha uko yakinaga kuri ruboneka Faye Toto we yazonze aperi amakosa ari menshi bamukoreraga amakosa bamukoreraga ni uruboneka abaga wagarutse utinze ku buryo ruboneka niwe muntu usanga urubizi wowe ariko se mutangaza umuntu arakubaza ko mbere yo kumbaza uretse gato ko raporo wayiduha ya manche reka tuganire umuntu aribaza ko Lamine Bar yerekanye ko ku mupira utwara arihuta arataka byose urabona arabivanga kuri uwo Ramte cyangwa kugoragoza ngo ni umukinnyi ukina umupira awufite mu kibuga wabona umupira gusohora ukugeraho nawe fose ntabwo Ramte ingufu afite ubona sibyo sizo kwambura umupira ni umupira w'umukinnyi w'umutekinisiye mu gihe aperi yagombaga kuba ihera umupira wubatse inyuma guhera kwa yanusi wo kwa Clema ntabwo ariko aperi yubaka umupira uje kubireba niba batangira umupira aho ngaho ahubwo baransaga cyane baro imbere urumva ibyo rero ntacyo yagukinira aho ngaho ariko ubwire ngo baro bigeze bamwagurube barafite kunguru ntibigeze ibaho yafashe nyenye mutangazaji nyine gufa bonaga oya ariko bose mukinyi ntabwo ari ukwiyahura mu kibuga no kwigunguka ukinye abafite timu mukorera Faye Toto akina icuma ariko imipira yazaga kuyikura muri centre ibyo uvuga umupira twari urebye akorewe amakosa menshi ape ntabwo umutoza wanjye yakinaga ikina pozisiyo ya baro iyo aza kubabwira ngo dukine pozisiyo ya baro bagomba guhera muri defense aho bubaka Faye Toto iyo yabonaga byanze yagombaga kugaruka ku sabane uwa dofe na kubwira mutangazaji nta muntu wagiye kudefanda wubaka umukino ntawe ubaho njyewe niyo mpamvu ari kuvuga ni osino yazanye yazana yasazana Lamte urumva yabashaka kudefanda ntiyari kuzana Lamte yagomba kuzana Tadeo Luanga sibyo ntabwo yari kuzana ushaka gukina iyo rero bazana atari cyo gupfa kubashyiramo ntumenye icyo ubabwira ikindi cya kabiri kiri aho wenda fosino nakubwira ahubwo wakwibaza uyu mutoza wa APR football club abasista we afite ubundi bari ku rwego rwe cyangwa niba abandi bameze nk'abo abiri yajyaga azana ba Mini Musa babandi badashobora kuba badashobora kumwunganira waba ugiye kumva muhindutse se kandi abasista mwara bashimaga yari yasitsa coach abari wo kuri bench gusa nta kimwunganira umutoza mukuru wabo kuko vote uribaza umuntu wiga amashusho yiga divisiyo sibyo yego abagomba kumenya divisiyo cyangwa se yaba yitaye anota abwira umutoza undi mutoza wicaye kuri chat si umeza cyangwa umupira umutoza wicaye kuri bench niwe mu
muri babandi bamashusho na wawundi wundi mukuru wungirije baba bagomba kugaruka bakavuga ati ndabona twahibye anana akihindura mupira usubira inyuma mu kudefanda sibyo nawe ushobora gusanga azi urwego rwabo kwenda katara urwego rwaza kumucana inginga kuko ibyo batoza bajya babikora na diri uramwibuka ajya agacana inginga diri adiri inyuma aramushyira ku ruhande azana ba Pablo azana wa wundi wafungaga shinyo witwaga kuko kubona video utari uzi ibyo ari byo ari byo batoza bizana urumva mutangazaji hari kukwawe hari umusaruro washoboraga kuboneka urutuwo APR ivanye kuri iyi Chamazi Stadium ari nayo mpamvu wenda uri kunenga umutoza uvuga uti cyangwa se unenga abasista be hari undi musaruro wumvaga cyangwa se wabonaga washoboraga kuboneka urutuwo uwo APR ivanye hariya muri Tanzania leo nigasinemeza ko APR ntabwo ari kuri insinzi iyo nagifungura umukino ikavuga ngo turatsinzwe ni umwanya wo gukina sibyo ikavuga ngo tugiye gukina ariko wabonaga ko uyo yagumye muri ya sisiteme n'ubundi yamaze gutsindwa ntacyuramira yagumye muri ya sisiteme guhidefanda none se kubona kwambura nabo Tadeo Rwanda uzanemo suwanemo hagati ngombe kuje gukina ahubwo uje kugira ngo urwane kugira ngo kibe kimwe ku busa none mutangaza muri resulta ntabwo wumva ko aho kugira ngo bagutsinde bibiri ku busa nibuze cyakomeza kikaba kimwe ku busa nibuze ukavuga utereka iwanjye nzagerageze gushaka icyo kimwe nshaka n'icya kabiri bitewe nuko nabonye wenda nayirusha mu bijyanye no kwataka ndamutse nyataki iwanjye cyane cyane ko nawe uvugira ko umusifuzi hari ukuntu yavugaga ati arabangamye cyane akaba yaravuze ati reka nireze reviri iwanjye leo ligasi ikikwereka nuko icyo gitego cyagiyemo nawe ubwe nawe yarashidikanye n'umutoza wari penalti ariko rero si yari yakipe yavuze ngo yabonye okazio zirenze icumi urabona imereye nabi urumva ku buryo uvuga ngo reka nanjye nde kuyifungira inyuma ariko icy'ingenzi yo ikina umusaruro ni nahura na Rayon Sports rega Rayon Sports niwe yabonye uburyo bwinshi nyine nibyo nanjye nakubwiraga n'ugukina gutyo igitego cyabanze ntiwajya cyaba kibi cyari gufasha nawe ukaba niwe wawe wanaryaho ugafunga sibyo nibona byashoboka none se naza agafungura i Kigali ikakimutanga niho tuzabonera nyine ba bakinnyi nibyo mpamvu navugaga nti abo bakinnyi ba bamini ba barampi igipimo cyabo kizaboneka kuri Stade Amahoro arakinira kuri Stade Amahoro bombi ubwabo nta n'ubwo bombi bayizi sibyo araperesi ikora kuri sentetike urumva azani ikora kuri sentetike bombi urumva rero ni ukuvuga ngo hari ushobora kuba yatungurwa n'ikipe yakwize neza ko yabanje kubona sisitemu ikina n'abakinnyi bawe batekinisiye nayo ishobora kugenda igendera kuko akenshi harimo abo yagiye ahinduwe batari bazi abo bari bize ntabwo bari babazi nk'umujyanama rero gira inama APR ijye kuri stade kuri Kigali Pele Stadium APR yamaze gusaba Stade Amahoro ndetse igomba no kuhakora imyitozo aho igomba kuhakora imyitozo ingana iti ni ukuvuga ngo yakabaye itangiye guhera ku wa kabiri kugera wenda kuwa kane ikareka zamu nayo kuwa gatanu ikahakorera APR ikaba ifite igihugu ati hari isura y'umukino tumaze kubakira kuri Stade Amahoro ni ikibuga kinini ntabwo ari ikibuga gito kirasaba abakinnyi bafite umwuka kirasaba abawinga bihuta ukurikije uwo mwuka rero ukurikije uwo mwuka ukagereranya abo APR ifite bakinnye n'abazamu ko bakina ubona abakoroherwa na kiriya kibuga nubwo bose basanzwe bamenyereye sentetike ari bande mu bijyanye na fizike y'abo bakinnyi bose wagiye ubona mu kibuga ku mpande zombi Leonidas buri ikipe yose iri hanze ibifite amakantu k'ubwoba sibyo nubwo wenda umupira ugezweho nta hanze agikora cyane urumva ariko ntabwo kabura ikindi cya kabiri azamu urumva itabona ibyo yabonaga bya arbitre yagiye harimo bakinnyi ba APR bakora ukabona abazamu arabaporoteza ba APR n'imihondo ya buri kanya kandi nabo barakora amakosa ukabona ko arbitre ntabwo yari na wefeya cyane sinjya nkura ku buryo arbitre cyane babizi sinkunda kubirebaho kandi wabyanze ariko nayo urumva nayo nimenye ko leta zaba biri mu rugo iwabo nk'uko byari bimeze kuko urebye nka CEO w'ikipe ya azamu umuhungu wa Bakaresa yavuye yivovota avuga ati ntabwo ari umupira twakiriye twashaka gutsinda si ibitego byo gutsinda si impamba nagiye nishimiye ati n'umutoza arabizi ko bamubwiye ko aramutse avuga ngo na APR nawe ni ugusezererwa uburyo rero nawe yari afite icyo gitutu uburyo icyo gitutu nawe agomba kukizana i Kigali avuga ati reka nemeze abanyatanzania kuri iyi APR ifite ubukrebe ariko noneho wakubwira ko APR ifite ubukrebe mu gihe uyu Modibo abonye umwanya ko kubanzamo kuko muzungu nubwo ari umukinnyi mwiza
cyane wenda ari umukino we muzamanga wa mbere muri competition isaba resilita wenda wa mukanze Odipo we ari cyo se yakoreje Odipo tari mutangaza Odipo se we nuwakanga ugira Odipo ari mukujamo Odipo mukujamo Rwanda first yatanze passe imwe jive byaragi gitego nuko ramazani yirangayeho urumva ko ramazani isabute ya direct Odipo ubindi yarangaye ariko nta zindi action nyinshi Odipo yakoze rwose muri uyu mukino mutangaza ura action uvuga rero ni first mu minota gatatu gukora action atari ushitura gifite umediateur ushaka kuwambara yahisaba kuramo ahitaza nande ese murivuza ko uyu mutoza azajya akina ntana defende mugihe abona ko igitego kukibona bigoye abakinnyi afite yego banze urebe uruhande rwa kajeje muri mita ya kabiri niho rwanyuzweho imipira cyangwa rwa ruhande rwa ramazani na Claude Ehi, na ubwe Odipo, ntago Odipo igihe umutoza ashatse igitego akakibura ntiya defender. Nyine nige nakubwiraga niko akuri umutoza avuga ngo sinagusimbuza nagushize mu kibuga ukiza musimbura. Urumva? Ariko mu consigne iyo mbere ya Ramazani azana Odipo. Sibyo? Odipo akabonye mu tafi 45 atabonye mu tafi 10. Urumva? Yari kuba afite ikintu yamaze kugeraho. Odipo yabonye ingahe? Odipo ngo yabonye iminota ingahe? 10. Utiyereza ko na 45 ari cyo biza ko byari kuba byabya. Yatanze. Bitandukanye n'uko Ramazani yagiye ku Rwanda. Abo bandi se abo bandi mamadusi uvuga uretse gupressinga no kwiruka. Hari ishoti mwiza murambute se ako gashoti kamwe yateye. Mutangaza uretse Lamine Ba. Ibyo bya 45 uvuga uretse Lamine Ba. Abandi barayibonye kandi ntacyo berekanye ku myanya bakina y'imbere bamubwire bamadusi iyo pase uvuga niyo yatutseho yari kuri contact akohereza Lamine Ba akora pase nziza cyane abantu babiri awara Lamti sibyo Lamti nyine ni umukinnyi yari depurase neza ariko umunyezamu yabajijira kandi umunyezamu nakinda abashinzwe ni ukora save urumva ikindi urumva none se mutangazaji icyo Faustin avuga uko gutera mu izamu kujya gushoboka nubundi na baba kanyarwanda hari igihe bagira gucya gutera mu izamu kuri mamadusi uvuga mamadusi yakorewe amakosa agera hafi kuri atandatu urumva ari mitira y'imiterekano ruboneka kubyara gutera mamadusi ni umukinnyi wafataga baro akaba yakweremina abantu babiri agashaka kuhora Lamine Ba wenda ikipe nayo ikaba yihagazeho ikabugarura ariko ntabwo yabuze imipira ibiri atera mu izamu cye cya mbere arimo ameze neza muri cya kabiri ni uko ikipe yose yabonaga ko irimo kujya gusubira nyuma muri defensive cyane tangaza reka tugushime ibindi natwe turabyiganira uko twabonye umukino reka tujye mu bitekerezo byacu wowe uramutse ipimo cya nyacyo tuzakibona kuri stade amahoro ibyo tuvuga nyine umuntu wasuye aba yasuye byanze kunze ntabwo wabyirengagiza ubwo tuzaba twakiriye nibwo wenda tuzamenya ngo ese koko aba bakinnyi ba peri iwabo cyangwa se iwacu baragenda cyangwa nibyo tuba tuvuga ngo nabashyiremo ariko mu bigaragara ubushobozi bwo ntabwo tuzabibona kuri stade amahoro hanyuma n'ubundi nicyo gitegereje n'icyo gipimo cy'abakinnyi bakunze ni abakinnyi bagomba kugaragara cyane cyane mu mukino barekuye baba bayateze kuko ni intsinzi nta kindi basabwa ni ugutsinda gutsinda azaba afite ubushobozi bwo gutsinda ariko nabyo rero ndatse ukongera ukabyibazaho uyu mutoza usabwa ibitego bibiri ataratsinda mace ngitito na irenze igitego kimwe bizashoboka none se ko abakinnyi bagera imbere y'izamu nyine bakajijita uragira ngo ajye make ayitere mose kujijita ukazi aba yakiriye kugira ngo bakibazikereye niwe ugomba kubicisha ntabwo ni inshingano ze nibyo ni inshingano ze uyu ni inshingano zo kubigisha kukwereka amamipira niyo mpamvu tuvuga ngo iyo mace ya returu niho tugiye kubona ubuhanga bw'umutoza we agiye gufungura baro yacakate paraporo yuko arakubwira ngo ntarabona umwanya w'ikipe ye nibona mu buryo bwo tunareba abo bakinnyi ese bo barataka iyo babashyizemo cyangwa no kujijita mu kibuga nabo nyine ni cyongi cyo nyine kizabareba kuri umukino yabafunguriye cyangwa n'umukino wa rezita jenerali kandi n'umutoza nawe kigiye kwinjira ibyo yakubwiye ushobora nawe kugenda ushaka umukino wa rezita kubona we ikipe yaguze kugira ngo uje amanota umutoza nubwo yaguha amabwiriza ariko si wowe uza ati gufata insinzi nawe insinzi ize nawe niwe nurayakirana urakoze cyane mutangazaji ubwo komeza wirira gasake nukura tugeraho zibika namwe mugire ikiganiro cyiza murakoze ngo ntaho ryari se tubwire turaza kukwakira ku kibuga cy'indege tubwire amasaha ne naho kuwa kane naho kuwa kane muri Tanzania wagiye gutura yose uri burayi
Sawa sawa. Ushaka bakinyi. Aha. Arakoze rero Nkusi Denis mutangazaje. Gerageje kubiduciramo rwose byinshi mu kino turaganira ariko rero ni dasi. Icyo nkubaza. Twagiye nyine tubivuga mutangazaje ari kuvuga. Uravuga uti hanze hatandukanye no mu Rwanda. Ngiye ucyo mvuga uretse mu mukino wo kwishyura ubona miki wenda duhereye ku byo twabonye ku byavuye muri uyu. Ngiye ucyambire muri uyu uretse gushaka ibirenze. Uretse gushaka ibirenze nuko umuntu aba yifuza ibyiza n'imitego aba bamutangazaje n'abandi bashaka gutega mu mutoza. Ariko yireze ritabonye ngiyewe ntacyo nyinenga. Nubwo atatsinze igitego nyine byari kuba byiza agitsinze. Umukino wo kwishyura rero niho tuzarebera ngo ese aba bakinnyi ba peri bashobora gutsinda cyangwa n'ubundi ni rwa rwego n'ubundi rwo gushaka kimwe kimwe kikaboneka nabyo biguranye kuko uko byagenda kose mu mukino wo kwishyura bategetswe nkuko nabivugaga gushaka igitego mbere y'uko utekereza ikindi cyari cyo cyose abazishaka uyu mutoza wugarira usukabe mubonamo icyo kintu uko azagikora ariko se ko match nyinshi bretsa tunamutangazaje tujye twumva ibyo avuga match nyinshi ni turamubona yare ku mukino kipe ari kuyataka atsinde bitego ejo bibi reka tuvuge nk'iyi ngi ukuriye ibya bintu twavugaga bya formation urumva atari yagerageje kurekura mu gice cyawe oya mutoza ari sibyo twavugaga kuri police se umutoza ashaka kwari nyikipe mu buryo yakweretse abakinyashyizemo akakwereka ko basa nabataka ariko wibyo yababwiye nk'uko mutangazaje wari uri kuri tera bivuga ikipe kabiri imirakena yugarira none se reka tuvuge nk'ubu ariho tuza tukavuga tuti na pressing reka ngo nk'urugero n'umwe muri byo kugarira tuba tuvuga ntitwavuze ko habanjemo kuri karindwi ni Ramti niwe wabanjemo hanyuma kuri ku yindi wingi habanzamo muzungu Olivier hanyuma inyuma y'umwataka habanzamo Ramti yasaga na hari icuma ubwo Ramini basa nawe ari uca ku ruhande mama dusa akaba ari kuri atake n'uwo nguwo muzungu ari kuri kurundi ruhande kuri karindwi none Faustinho hari ubwo abwira umuwinga uri kuri 11 cyangwa se kuri karindwi ngo wigenda oya igihe uwo muwinga atagenda cyangwa se adafite ubushobozi bwo kugenda igihe bamuhaye umupira ngo awugezeyo abe yakwera imina abakinnyi runaka tere santire cyangwa se tere ishoti ribyara igitego ibyo ngibyo niba umukinnyi atabishoboye kandi bamushyizemo uraurenganya uwe mutoza uramurenganyiriza iki ntihabe n'izo konsinye zo gupushinga abakinnyi ati nimwegere imbere se cyangwa urashidikanya ubushobozi ukavuga uti abaziha nibo batajyana umupira imbere ariko niba wujyana imbere cyangwa se niyo bawujyanye mu bimenyetso bye byo gusimbuza ko ariho abantu bahita bagaruka ukavuga ati buriya n'ubundi yari muri mind ye harimo kudefanda ko ajya kuzana akazana Suwane akazana Tadeuwa ibimenyetso byo gusimbuza nawe wabibonye cyangwa bijyana na situasiyo umukino aho ugeze iyo bujyana n'aho ugeze ni kimwe ku busa harabura iminota icumi cyangwa se cumi n'itanu kandi iwanjye nshobora kuzagerageza nka resista nkatsinda ibitego bibiri none aho kugira ngo baze kuncomekamo icya kabiri ngo ndiguhutaza ndi kwataka cyangwa se bakaza no gutanga penaliti wenda cyangwa se nagiye muri kontra attack bakaza kunyataka umudefenseri wanjye agakora ikosa dore ko bayakoraga ari menshi bakanjye icya kabiri n'umusifuzi akaba yabogama bakantera penaliti ya kabiri cyangwa se irindi kosa rikabyara igitego nakwidefandiye ubundi kikakomeza kikaba kimwe ku busa ntazajya gushaka ibitego ndi iwanjye ngewe niyo mpamvu mvuga ngo kunenga umutoza cyangwa se kutamu ni ibyo ngibyo muri rusange kuri APR FC ni kuri Stade Amahoro ahangaha rwose nta kindi yari gukora n'iki uwo munsi ariko nta munsi n'umwe umutoza turamubona yatatse nta match nimwe kuva kuri Yasingida ukagenda ukajya kuri Zari Mereke Bentu ukazamuka ukagera kuri Ari ariko ukagera kuri Simba nta na rimwe turabona APR iri kwataka ajya ashobora kuzana approach nyine yo kuvuga ngo nta defande cyangwa se nako akadefanda cyane bijyanye na oya ashobora kuba agira ubwoba umutoza uramuhatamo hari ikintu cya mbere mu muhatamo azamutwabonye rero ni dasi yarakinika uretse gatoya icya mbere hari abakinnyi b'abanyarwanda musanzwe mumenyereyeho yagiye abashyiramo abagerageza kubera ko yabakoresheje imyitozo myinshi bagakora yego koko bya bintu twavuga ngo nibo bakora cyane biruka ikibuga ariko nabo gutsinda igitego bikabagorana hakaba abafite muvuga ko ari beza bitewe n'uko mwamuguze babaguze ndavuga ba peri ariko we yabashyira mu myitozo akabona urwego rwabo rwa fizike rutaragera ku rwego rwo rutaragera ku rwego rwo kubakinira byose abo yabashyizemo abanyarwanda babura igitego n'ubwo fizike yabo ngo iri hejuru aba banyamahanga rero nabo atangiye gushyiramo mu mukize ku gitutu
reka nabo ahubwo tubarebe ese bo batanga iki gitandukanye n'icy'abanyarwanda yabashyizemo bagatanga icyo nicyo ndebe ku munsi wejo yabashyizemo ndabyumva bari bari hanze harimo konsinyo zo kuvuga ziti nyaboneka muramenye mudahuruduka mu kine munugarira n'udusimbu byinshi cyangwa se tutanke sa cyane ariko nibuze bigaragaza ko abashyizemo ntago n'ubu ngubu se ntiwabajije ngo uvuge ngo bo uretse ko jijoma nyine ngiye uko mbitekereza nkuko niho nyihagaze ndacyavuga ko batari ku rwego ngiye nifuza kubera ko nyine ntibabigaragaje ku munsi wejo ariko noneho amaburaburizo kuri stade amahoro iwacu bazaba bitwaye bate kuko byanze bikunze nabwo azabashyiramo noneho biragaragaza ko yabitangiye azabashyiramo bazakora bate ariko nabashyiramo akaguma kuri cya kintu cye cyo kuba defensive minded aka Leonida simamya ko kubashyiramo gusa bihagije ese nk'umutoza ukinutse urataka azabwira Ramte ngo ntugende oya none se yabashakariza leta yo kugira ngo akomeze cyangwa na Ramte azaba adashoboye kugenda hari uwo abwira ngo ntugende cyane cyane ngewe yabashyizemo bariya b'imbere yashyizemo tuvuge Ramini ba tuvuge Amadusi na Ramte byanze bikunze karite zabo yababwiye ko bagomba kugenda ntabwo yababwiye ngo mujye kukinyuma none arababwira ngo ntimugende wowe Ramte ntugende wowe Mamadusi ntugende wowe Ramini ba ntugende ntabwo bishoboka ibyo ntibishoboka none se nangire kankubwira none se kuki batagenda si inshingano ze z'umwarimu kwigisha abakinnyi kugenda oya niwavuga imyitozo ibyo ugomba kubya aplika leone tukavuga ati ngomba gukinisha ikipe niwavuga guti nyatakishe hari nkaho mutangaza yavuze ngo APR ngo ugerageza ibya possession rega muri ibi bintu byo gukuranamo ntibibarwa kugumana umupira se ibyo kugumana umupira ntibibarwa icyo wowe ukoresheje ni rezilite ikintu none se ntubwira guti uti Constantine nayo yagiraga gutya polisi nayo igakina polisi yarakinye rwose ariko Constantine ikayigira gute igatsinda bibiri igatsinda bibiri ibyo rero byo kuvuga ngo abantu ngo ntabwo bari bafite oya ahubwo bo bakinyi babwire nibyo bavugaga abo banditse ko baba bagenda ngewe ariko nawe kuri uyu mutoza na ekipi yatsinzwe nayo igitego kimwe ku busa iri awe ushobora kuvuga ngo yadefanze nibyo cyangwa se nikakina ariko nimba ari ekipi ushobora no kuba yanadefanda wenda nininjijwe ibyo bitego wenda birenze kimwe yasohotse hari icyo guheraho nyine cyo kubashyiraho ku mukino ikizami gihari ni mu Rwanda yashyizemo aba bakinnyi bose kuko na polisi tuvuga ntabwo bari bahari yego yakinishije n'ubundi b'abanyarwanda dusanzwe tuzi nabarundemo nk'uko yatangiye kubyerekana uburamine bahari ariko sinitegeko kubera ko igihari kindi uko agenda namubonye Ramte ashobora kutazakira match itaha kuko ibyo twavugaga byari byamutangaza yagiye niyo mpamvu namucaga mu ijambo twese umupira twaburebye si ibyo ngibyo Ramte uretse ako kazi wabonye match itangira nta bindi bikorwa akoze mu rugo yanatumye ariko umutoza afata icyemezo cyo kwatirekaniza nirira amazamu ako ngako na muzungu yakabona bamuhaye umupira imbere y'izamu akawutera mu izamu akawufata Mamadusi yego abantu barabivuga ngo ariruka nibyo by'umupira w'ikigihe nyine ngo arapressing ariko niba uri umwataka utakoze kuri baro munatere dushoti tumwe mu izamu uyu Blanco waramubonye eretse uyu munyakorombiya byibuze anyuzagamo ukabona ari imipira arimo aratera mu izamu ubwo nawe ukaba washidikanya ukavuga uti biragoye Ramine Bawe yemeje abantu ijana ku ijana cyane bira arawutwara aramubona ayo makosa arayakora ni umukinnyi ufite imbaraga ubwo rero nkavuga nti umutoza shuwaze Ramine Bawe ashobora kuzagaruka Mamadusi ashobora kugaruka ariko biragoye ko agiye witwa Ramte nta kubwira umutoza muri iki gihe umupira w'ikigihe uyu mukinnyi ngo Ramte yabonye okazi yo Debo nawe nta gikomeye ntacyo rwose nta kidasanzwe bako rero reka tutegereze kuri iki ni uwanja wa Taifa Stadium ubu byarakomeye rero nibyo twavugaga nubwo ako kantu ko gutegura kaba karimo umusifuzi ashobora kukwibira ariko ubu ngubu mwabantu umwe usigaye ubona ko ikipe ishobora kuza rwose ikanagutikurira iwawe ibi birashoboka cyane yagutsindira ikagutikura n'ibirenze icyo yagutikuye cyangwa ibyo yagutikuye ibyo byose biba bishoboka nuko tuvuga aperi birayisaba gukaza sinshuro ya mbere yabisezerewe kuri stade amahoro yego jolibayi jolibayi yigeze kwasezererwa na zanako muri zambia bari banganyije ubusa ku busa iraza ahangaha yakomeje rwose kuri stade amahoro zanako ntiyaje ikayivuruga ikayikubita igitego abantu bari aho bakumirwa bakifata ku munwa wambwa jolibayi nayo ni nkuko ibyo rero ntabwo wabigenderaho ngo natsinzwe gikeya ngo hanze bashobora kuza bakajoribo yaraje idiha bibiri kuri kimwe aho ya gutsindwa ntibe ekipe kimwe ku busa cyo muri mari yakonye mo kimwe yakonamo n'ikindi ahubwo uri gukora iki kugira ngo ntigutse ni ukwitonda rwose muri rusange ko azamu nayo mu bigaragara azamu
ntabwo ari ikipe y'abakinnyi b'amakarite ifite feri itoto baba savinga imipira yabo hafi ya yose ikagira uwitwa Jibril Sira ufite imoso nziza ariko ntazi gutsinda ni umukinnyi ubona nawe ufitemo akantu k'akanebwe k'ubunebwe mu kuntu ntabwo ari umukinnyi ubangutse ya Blanco nabyo biraho ya Blanco nawe nuko ahubwo umukinnyi ni akaminko da feitoto kandi akaminko nawe urumva n'umuntu wo gukura imipira inyuma ubwo rero urumva ukavuga ngo azama ariko nayo ikagira icyo kintu nyine cyo kuvuga ngo ikina rezilite ibyo nubwo wabivuga urabikinika gutsinda ukabona ukabona kimwe kiraje wakinye kurugushuye kujya kubona barakigutsinze igihe bikarangira bityo igaragara cyane imbere y'izamu nariyo none zimo kuri Rayon Sports nibyo nyine twabibonaga imbere y'izamu igatsinda igitego bakacyanga ubwo nibyo tuvuga ku munota wa mbere uziko ibyo tuvuga bya feitoto yari yaje mu mutwe bya penalty birimo urebe ku munota wa mbere match itangiye bamukozeho feitoto yitura hasi umuzimuzi arasanze aravuga ati nta kibaye bumva ko mu mutwe wabo bavugaga bati muri izi match bakagurugashyiramo bacha kugukira hasi ibyo rero ndabindi wa mugani by'abakinnyi b'iwacu akina ntazi igihe ari bugwire ibyo nabwo ni ubuhanga reka ni ukugenda hore ni ubuhanga bukomeye ahubwo kugenda horera umupira kuzarinda umuvaho nta n'umuntu umukozeho agafata umupira akawujyana muri kona ahubwo ari umuhungu aho kugira ngo ugane muri bogisi bagutege penaliti iboneke ubwo rero ni ibyo tugira twumve mutoza n'abafana ba peri icyo bagiye bavuga ariko ubutumwa bwa mbere bwagaragaye ni ubwa afande CDS yabuze w'ingabo yavuze ati rwose yego ntabwo ibintu bigenze neza abanza kwihanganisha abakunzi ba peri atari ko umukino wo kwishyura hari icyizere ijana na cumi yavuze ngo munyemerere ntangire mbihanganisha kubatsinda ijambo rya mukuru ijambo rya mukuru nk'iri ngiri ryaje icyizere burya cyanazamuka ahubwo iri niryo ryari ryaranabuze nacyo reka nyongerewe ubwo bagiye guhaguruka ubu bivuze ko bagiye gukebura abo bakinnyi bagiye kubahagurukira bakababwira ku buryo uko byagenda kose iri jambo rya mukuru ritazataha amaramaze icyo cyizere urakigize ndakigize ariko birashoboka narebye mu mibare byo icyizere nticyabura yes ubwo rero reka turebe rwose iyo ni aperi hanyuma twakumva umutoza ariko Novice akaba inyaryenge burya ngewe nicyo nkundira abatoza babari aravuga ati iyo penaliti niriwe njya kuyitekerezaho umukinnyi wanjye niwe wabanje kurindagira yakabaye yabyirinze hakiri kare iyi penaliti abantu ko tubivuga umuzimuzi ashobora kuyitanga cyane anayitange ariko guteza umuntu nyine wamukozeho umuzimuzi kujya kurangwa biroroshye ikipe iri wabishaka igitego umusifuzi tureke n'ibyo kurya burya ikipe hari uburyo iba yamwakiriye kuva ageze ku kibuga cy'indege imuganiriza ariko kuroze n'abo bantu ariko ari n'ikipe yataka kuko iryo tuvuga ngo penaliti yabonetse azamu abantu babireba ku munota wa 53 yari imaze gushota ishoti rikomeye ry'uyutisiye yari amaze gutera ishoti pavel nziza kuramo umupira umupira ntiwanarenga santire ibyo bintu bya softinesi birebwa n'abafana umuntu uri mu kibuga we umusifuzi na ko oya iyo ikosa ryabaye aravuga ati ikosa ryabaye murabyemera ibyo rero nta bindi mu mwanya ibyo ngibyo bavuga ngo ikirego niba ari yamukozeho ikirego se wajya muri kafu se uvuga ngo ari ibitangaza abantu bagiye bandika ibyo bintu ba peri ngo iratanga ikirego ariko nibyo mutangaza ajya ahise avuga ko cyaba kimaze ikizi cyo bagukorera abantu umusifuzi wenda yabisifuye nawe keretse iyo bikabije mpuzi cyangwa n'ubukana bwa maci ushaka baratese ni na maci y'amatsinda ikomeye cyangwa nk'iriya ya nyuma nk'izabera i Kigali wenda bakozemo amahano kipe ikavuga iti ntabwo bisaba kuba ari amahano akomeye ari n'ikosa n'ijambo unafite muri kafu hari n'igihe icyo gisubizo bazakiguha ikipe yazamuye igeze mu matsinda cyangwa irimo irakina na piramide